Nitwa Mbanda Cassie, navutse mu 1984, mfite imyaka 21. Ababyeyi banjye, papa wanjye yitwa Mbanda Lucien, Kabanda Lucien, mama wanjye akitwa Zinarumuri Venancia. Ni njye wa mbere mu muryango, mfite barumuna banjye babiri na bashiki banjye babiri, ariko ni njye mukuru. Twari dutuye hano mu mujyi wa Kigali muri Kacyiru, aho papa wanjye yari umushoferi muri ONG, mama wanjye ari umwarimu kazi. Intambara itangira 1994, njye yatangiye ntari kumwe n'ababyeyi, ndi kwa nyogokuru wanjye muri Kigali ngari abita Ibicumbi. Ubwo gutangira intambara itangira, nyogokuru wanjye n'abana ba barumuna ba mama wanjye bahise babica ku munsi wa mbere w'itangiriro. Nyogokuru wanjye n'abana ba barumuna wanjye ba barumuna mama wanjye batatu, nanjye nari ndaho ngaho ndahunga, nirukankana n'undi mwana umwe nawe wa musaza wa mama. Nari mfite imyaka 10. Turirukanka, nyuma y'iyo minsi itatu haje kuza umuhungu wakinanaga umupira na musaza wa mama yitwa Mutuyimana, kuko yaranzi aba aravuze ngo turakora iki hano, aba nkubise umugeri ahita amvuniye iri ryinyo. Hanyuma ubwo haba hari abantu aho ngaho babaga bategereza babica, kivuga gutyo ubwo baba baratangiye batangira kunkubita ibiti ibintu by'ibikoresho byinshi, bari benshi mbega. Noneho ariko icyo nzi cyo wankubise, mumaze kunkubita mu mutwe ko bankubisemo inshuro ebyiri, ibindi byose bankubitaga numvaga ari nko kunkoraho, ntabwo nababaraga. Noneho ubwo bamaze ariko kunkubita mu mutwe nikubise hasi, noneho bagira ngo ndapfuye, baza bavuga ngo uwukiri muzima ninde. Noneho abantu uwukiri muzima agashyira akaboko hejuru, nanjye nshyira hejuru, batangira kudukuramo abakiri bazima. Ngo njye ngeze hejuru, umuntu umwe aramenya aravuga ngo uyu nguyu ntago ari uyu munsi bamujugunye mu ejo. Ubwo njye bahise bongera banjugunyemo nanone, ubwo hari byari byamaze kuba mu ijoro, ndongera ndaramo. Buracya mu gitondo n'ibise biri noneho n'inzara inyishe, nsa nk'aho mpisemo kugira ngo banyice. Ntinya kumubwira ngo ndi Umututsi nanone, ndamubwira ntago ndiwe. Arababwira bankuramo umwobo hari ku ivuriro, bahita banjyana aho ngaho muri iryo vuriro ryari aho ngaho. Icyo mu ivuriro icyo kura nahamaze iminsi ntazi uko ingana, ariko umuzamu waho tumva baramwitaga Rutaraza, akajya aza buri munsi uko aje ku kazi nimugoroba, yari afite umuheto akajya awunjomba buri munsi ashaka kuwunyikisha. Noneho umunsi umwe sinzi ukuntu naje kubigenza, nsohoka aho ngaho mu bitaro, mbisohokamo ndagenda ari nijoro.